moto kwa bushombe bari bamaze iminsi bategereje yabonetse hagati aho mutese ngo agiye kugaruka inyarurembo arakirwa te n'urunana iyo moto yinjize hano mu marembo wayibonye se busho icyuma kiracyari cyose cyakoresha urebye ntakibaye da gusa no kwisa nabo asa nk'ishaje rwose ntabwo imeze nka yayindi bivuga ngo uvuge n'iriya wanze busho iriya se ko yari nshyashya uzikwira moto banze hari itarambara n'ukwezi kose mu muhanda ariko busho n'iyi ntakibaye siyo Patrick ajeho se cyane ratakankwa uhura bizi neza ubundi giye kugura ikinyabiziga ntukirebe inyuma gusa aho gucunga na moteri yacyo Koro gahura n'umugore wanje hano ze guhita. Uya ninje n'ukuri n'icyuma. Patrick, ikarame. Iyi nangaye. Ugira ngo serahenze busho. Nangaye. Nyirayo namubwiye yayifite kandi yayemeye. Asha Patrick, n'umwe angushijemo. Yayemeye rwose. Genduza n'amafaranga duhite twishyura busho. Nta wamenya. Wabona mukanya nyirayo yaba yisubiye ikaduca mu myanya y'intuki. Aya nago nakwishyura ntabanje kuyumva yewe. Singize. Nakwishyura ntabanje kumva rwose. Ngo nyisuzume numve rwose singiye se busho singiye yaho rwose usuzume icyo ushaka cyose nubona harayipfuye na gato rwose ntuyishyure nawe ntuyishyure kandi hari abandi bayikeneye benshi oya yewe Patrick ngomba kubanza nkayitwara mu mihanda ya Nyarurembo byibuze rwose nkayimarana n'iminsi nk'iyi ngiyi nk'ibiri nkareba rwose ko ari nzima ahantu hose nabyo kugira ngo nishyure nk'iminsi ngiyi rwose iminsi ibiri ufite moto y'abandi mu muhanda ko yabare myinshi busho oya ni ibiri rwose niba kandi wumva utabyemera umubwire tubyihorere wowe banza ujye kuri moto urebe ibyo ushaka kureba ibindi bijyanye n'igihuma ari wisuzuma turaba tubivuganaho nyuma hari ikibazo busho niba ugiye kuyitwara ntabwo wansiga turajyana naho ubundi reka nicare mu mahembe ujye unyereka aho nkandi kagenda wi alo waramutse Beni amakuru se kumpamagaye mu gitondo ndagira ngo mubwire ko amakuru ariyo n'abaganga bamaze kuyemeza Felicia Imwe by'uko bashobora kubasezerera vuba se wikiri kuvuga ngo vuba ahubwo baradusezererejo mbega ibintu byiza nimugaruke wenda nanjye nahumeka pe none se amatike azadutana warayabonye ayawe ndayafite ntazaza na Mutesi yo nabwiye kwaremesha barimo barayashaka byiza none ahubwo mwagabanye inshingano bakabyemera ubwo rero wibuke ko ugomba gutegura icyumba cya Mutesi n'akabebe ngo icyumba cya Mutesi cyo gukora iki Sabeni icyazararamo we n'uruhinja Nasumva tuzongera kurara na Felicia. Yewe Beni, ibyo bibigeraho ikibazo. Mutesi naza nimuzazana hano. Eh? Azajya he? Nzamujyana kwa Romesha ajye kubana na Petero. Ahubwo niwe nakwibutsa kumwitegura. Oya Felicia, ntago byashoboka rwose. Nubwo bagiye kudusezerera mu bitaro ariko Mutesi aracyarwaye. Akeneye kwitabwaho rero. None se kwa Romesha aho ntihari abantu Beni? Nabo bazamwitaho. Ariko nibamwitaho nk'uko twebwe abavandimwe be twamwitaho. Oya. Nabo bagomba gutangira inshingano ndetse bakamwitaho neza kurusha nk'uko twe twabikora hariyo nyina wa kwa Petero kandi wuzi uko bita ku babyeyi kuturusha Felicia ntabwo ari ibyo rwose ruremesha tuzi kumva akunda amafaranga koko urumva azatuma umuvandimwe wacu yitabwaho uko bikwiriye natamwitaho ubwo ntaza witaye no ku buzima bw'umwuzukuru we rero none se bagiye kumwemera bigeze tuzi ko yari yamuhakanye ibyo byoroshya wowe Beni turi umwana nese ko iki yageze aho nyina akemera umwuzukuru None se yamwemeye utamuteye ubwoba kuzafungisha umuhungu we. Mbo, icyatumye yemera gufasha umwuzukuru ni icyo kizatuma yemera n'umukazana mu rugo. None se Mutesi natemera kujya kwa Ruremesha uzabigenza ute? Sha, nirangiza ndakubwiye rwose. Wari utwariye buriya muri kangahe Patrick? Hari nari ntwariye mu 120 busho. Ese buriya ushobora no kugendera mu 120 mu isaha? Oya ya naharenza nuko nangaga kubirukanka na turi mu muhanda w'igitaka. Yero kose niyo nashakaga izajye mfasha gukonora akazi kanje kose mu kanya nkako guhumbya rwose nkaba nkarangije. Busho, wowe uzajye uyitwarira mu gihumbi ku buryo umuntu wese uzajye uca inyarurembo azajya avuga ati "Wo ni bushamba umugabo wa Kankwazi wihuta nk'umurabyo." Ko bete info byo bibwiriza kurira Kankwa. Ntinze kwikamirika gusa neza. Nkajya nyitwara nk'uko Patrick mbese yitwaraga cyangwa nyarenzaho maze uzarebe ko nzajya ngenda nzajya nyaruka umurabyo gusa busho hari ikintu kimwe nibagiwe kukwihanangiriza iyi moto sinshaka kuzabona hari undi mugore uyitwayeho ngahore
Uwo mugore azabaturutse yikankwa. Hari undi mugore mfite koko tari wowe nkwanze yankwakuze nikundira. Aha, abagore ndabazi bamwe iyo babonye umugabo ufite ibifaranga batangira kumwegereza, bakamuterekera amaso n'amagambo meza. Ngibyo nibyo nashaka umunsi. Kankwa, umva ibyo by'inkundo zanyu muravugana nagiye. Reka ndangizanye na boss. Busho. Hari kindi se gisigaye kitari ukwishyura tukarangizanya na nyirayo. Ariko se Patrick. Ubwo yurika nkayimarana nk'iminsi nk'ibiri byibuze rwose. Nkabanza nkayumva neza hose ko ari nzima. Ntugatebye ngo ukabye busho. Urumva ari nde muntu waguha moto ye ngo yimerane iminsi ibiri itarimo kumwinjiriza. Ubundi se urashaka gusuzuma iki tutasuzumye busho? Moto izi kwirukanka kuriya ikaba itubasha turi batatu. Urumva hari ikindi kibazo ifite koko? Aha. Cyakora kunyaruka biranyaruka rwose. Uzi kuri nkakibona umwe? Nuko rero. Zana amafaranga tujye kwishyura nyirayo niba ufite gahunda yo kugura moto. Busho. Utinda mu bintu nuko utabyumva. Banguka tujye kuzana amafaranga ya moto twishyure niba ushaka ko uyu munsi turarana ikinyabiziga mu nzu yacu. Nukuri niba mugumye muri ibyo ngende abacika dore nisha akazi kanyese. Hari umuntu ntegereje kuri saro. Ntarakara se Patri, uzu mwanya amaze hano ngutegereje. Urabona se machine ntayise nzitengeneza Cedric. Ni tayari gutangira akazi ngwino ucari ngukorere. Nyese nazanye no kwiyogoshesha. Hari kuriya mukobwa ari wihereranye nazo twumubwira n'icyo cyari cyamuzanye. Musabye imbabazi kandi agiye nyemeje ko nave kukaza garuka nkamukorera. Nta kindi umubwiye Patri. Ni ukuri n'imbabazi musabye gusa nta kindi. Ariko yabaze gutera injuga. Nubwo yagutegereje akaba agiye utamukoreye, mbona agiye yimwenyuza ubanza nabona akanya ari buhita azi uko amukorera. Aha, ibyo rero nibyo mbashaka. Gufatirana umuntu mushya muri Nyarurembo nkamutwara umutima. Uriya mukobwa n'umwarimu mushyashya waje ku kigo cyacu mwana. Ariko nakubeshye agiye kuzanyica. Azakwica guhura iki se mana? Twadukosa twahe twahato na hato. Ndavuga kunyica mu mutwe umusa. Hari amasomo twigisha ariko iyo ari imbere umva ku kibaho yandika amabuno yizunguza. Utazakora ibara mwana bakumva ko hari ubyo umwarimu wawe. Ese ni ibintu birenze mana sinamuterita. Ato? Ntukiyemere wa murezi we. Wowe se urinde wo gutereta mwarimu wawe. Byongeye noneho mwarimu usakuriya. Mana ngende niga nta mukobwa natinya guteta. Uretse yeah. Nuriya nzakwereka mu minsi iri imbere ko tutazaba twatangiye kwandikirana duhana amafoto n'imitima n'iki n'iki byose. Kuri ubwemeza ho Cedric, uriya mwari musi kigero cyawe ntukizamure. Ni nk'uko washatse kwemera kuranye se ngura mutereta arangije arakuraburiza. Cyakora kwembwira kujye gutereta kirere cyangwa se undi mwana mungana aho nakumva. Ariko se ndina nere tutunyeshuri tutagize n'akantu twibereyeho abakobwa bakuru kandi beza bagiye. Cedric, nutire tura mukobwa ukamushobora. Uzaze ngo umusharange yuko kwezi uhemba. Umusuranyitiranye no ndabibonye. Ubanze ukeka ko Cedro ndi twatuje amatwi amafoto twirirwa dukatakata hano kwirigara. Si intego se, uhuza mutire tunyemeze ku kazi. Ubundi uzubwiranye se ku kwezi ari buza guhembesha. Urumva? Mana ngiye nagiye nca hejuru y'ibisate by'amacupa ntabwo natinye ibimene by'ibicuma. Ubwo sushatse kuvuga iki? Ngo wace hejuru y'ibisate by'amacupa? Yewega yewega. Kumbona wega mupepe. Urakutse se? Arahaze da. Urumva mpaze pe. Murakurya. Umenye ko ugiye gusubira ku ishuri. Ukongera ukajya witekera kandi utanabifite bihagije. Ese Pete. Karam. Bigeze ko ntacyo wongeye kumbwira. None se ko wamwemereye ko uzamufasha agasubira ku ishuri ubwo hari ikindi. Nyine nawe ari kubikurikirana hafi. Itariki yo kujya kwiga ntigera nawe azagenda nk'abandi. Ese muragira ngo icyo gitekerezo ndacyagifite? Kubera iki se sha? Ngo ntabwo ugishaka kujya kuminuza? Oya, so kutabishaka, murabizi ko ari nanjye wari wabibisabiye. None? Ariko nyuma y'ibyo naganiriye na Felicitane, yewe, nafashe umwanzuro wo kubyihorera pe. Abanzu nyumvire. Uru nyumvire, ntiwumva wa mwana ko ari igiswi? Yewe, nyumvira ko. Hanyuma subwo Felicitane yakubwiye ko kujya kwiga ari bibi? Yambwiye ko rwose ntazajya kwiga nsize Mutesi atarakira neza. Ariko uriya muhungu wa Munyakazi yabate koko, he? None se uri umuganga ngo uzaguma aha ngaho umuvura? Aha, yambwiye ngo nzaguma ino kugeza igihe Mutesi n'umwana bakiriye neza. Managira amahane rero nahanze kumushogoza ngo atavaho ngaho nanyikubitira. Kuko numva yiyemeje guhangana nanjye, he? Duhangane se? Sinzi nanjye. Umukobwa wawe rwose niyemeje kumufasha, he? Kuko ubuza kujya kwiga se bizamumarira iki? Sinzi nanjye pe. Gusa ahubwo yanambwiye ngo Mutesi agiye gutaha kandi natazaza hano. Ngo azaza he? Ngo azaza hano pe. Ubwo rero munyereke icyumba nawe amutegurira azabamo we n'umwana. Uhora unyumvire?
Unyumvire? Icyumba. Nukuri pe. Buriya se kiriya gisohoka mu gikari twabikagamo ibintu n'isi cyo cyaba kiza ku mubyeyi. Ariko wowe ute muribwa yi. Hanyuma ibyo nabikagamo bikajya he? Yego. Biriya se niyo twabishyira hariya mu nzu ya hariya mu rugo hari icyo byaba bitwaye. Urinda usorera ibintu se kubera iki kandi aho nari narabibitse ariko byarifashwe neza. None se uwo mwana ko wumva agiye kuza naza azabahehe. Azabahehe? Azajya kubiba wawe? Ntafite se? Kandi wumva musaza we nawe yabwiye Petero yuko bazamuzana hano? Erega icyo numva ni icyo azabaje kumara hano, eh? Azabaje kumpingira, azabaje kumvomera, azabaje kunyaririra inka, azabaje kumurira ikikuko. Kimbwiri? Erega wivuga gutyo, uriya ni umukazana wawe Rureme. Nabihakanye se? Icyo nashaka ni ukuza kwicara aha ngaha iwanjye. Azajye iwabo ahagume. Ubufasha bwose bazashaka nzabubaha ariko atishye hano mu rugo iwanjye. Nibyo kandi ntugire ikindi wongeraho. Ariko Cedric urakomeje. Hako kuki utemera ibyo nkubwira mani. Ariko banza utazi n'igicyari cyo. Ato sha Cedric. Niba hari wakubwiye ngo umusore utirare ntarongore inkumi. Yaragushutse suko birarira mani. N'ubundi ba Thomas mwahoze mwemera ruko mubonye. Ibyo si n'ukwiyemera ahubwo n'ubusazi imana. Cyakora nyibwira icyakuzanye hano. Ibyo by'inkumiro byo tube tubyihoreye. N'ubundi ndumva tutari kubyumva kimwe reka nkubwire Diriya nzanye. Ibyo ni byo mbaneshakira babona birimo n'akantu. Umva sha. We niwemera tugahuza akantu ko karimo rwose. Diriya nshaka ko dukina n'iyi. Ni Diriya yo kumusorera umuginga w'umwarimu nyigisha. Kumukosora gute se? Ese n'uwuhe mwarimu? Utambwira ko ari mwarimu Mugisha. Kada. Mugisha ntago napfa guhangana nawe yakumena agahanga nubwo ari umurokore. Umva mana, mwarimu mvuga ni wa wundi wigisha mate. Umukunda kwambara umupira w'umutuku uhora mu kweto bwahengamye mana. Okay, ndamubona. None ngo uragira ngo bigende bite? Nyine ndashaka kuzamutega ukamukubita ukamunuza neza akabona isomo ko yakiniye ku muntu udakinishwa mana. Cedric, ibyo bintu nabikora nti kurumva bikaze mana. Umva mana, narabipanze byose wa musaza we. Urumva gakunda kujya mu kabari. Wowe wazamucunga avuye mu kaguruba ukamutegeka mukomagura umva bime by'insaza. None so umwarimu yagutwaye ki Cedric kuryo ushaka kumukubitisha? Eka shama hano umwarimu nimbwa sana. Ndamwanga umva ndamwanga kandi nawe arabizi ko ntamwe. None se nyine mwapfuye iki? Wari utora mwanga gutyo gusa. Urumva nyine yamfate mu gakosa ji. Noneho aho gupfusha ngahambe muri roho muginga barandaburije mana. None se kumva hore mwikosa nyine kujya utamusabye imbabazi. None se mani ko nabatanyigire ngo ndabure mwibanga nk'iniga. Urumva ni ngiye wari gupfusha mani. Nyine yagiye hejuru nanye njye hejuru birangira ahisa nanga kwa master. Ifusa na mani maze direct arandaburiza koko. Tekereza ko yamanishije gukoropa toilette z'ikigo cyose umusa. Toilette z'ikigo cyose mani. Ubwo se wazirangije mu minsi ngahe? Ibyo kuzikora igihe kirekire ntacyo byari bintwaye umusaza. Ikintu cyane agahinda ni ukuntu tujama tw'amafuti twancagaho tubona umusaza ndi gusunika ikivuzo. Amabebi yose yose akeye akambona umusaza ndi gusunika ikivuzo. Mana niba arakoze icyo gihano wari waraburije byo. Urabivuga urabizi umusa? Numva kikekwe katarashira tu. Nca ku mabebi yahindukira nkahita mvuga ni buriya ni ngiye bavuze ko nasunitse ikivuzo cy'ikigo cyose kandi ndi nigamana. None se urashaka iki? Man, nta birenze cakuretse kuzabona icyo cyari mukije mu gitondo urusura waruhumbanyije rusa nk'ikijumba cyafunyukiye mu nzira. Namuhamije bya nyabyo. Umva cyane rwose. Wa mute bimwe by'intangarugiro. Niba uri tayari ahubwo umbwira n'ubu mite nkwishyura. Ngaha ibihumbi bitanu naje nyitwaje umusa. Patrick aremera gufasha Cedric muri ubu bugambanyi. Ntuzacikwe n'ikiganiro runana cy'ubutaha. Ikinamico runana mwitegurirwa n'umuryango Urunana Development Communication ku nkunga ya USAID binyujijwe muri gahunda y'ingobyi activity na Aurora wihaze mukayikurikira kuri Radio 10 ku wa gatatu no ku wa gatanu saa 11 n'igice z'umugoroba. Ikinamico runana kandi mwayikurikira kuri YouTube kwigeraho no kwandika ijambo Urunana Official maze ugatanga n'ibitekerezo. Uramutse kandi ufite ikibazo, igitekerezo cyangwa ubuhamya wifuza kutugezaho wakohereza ubutumwa bugufi bwanditse kuri 0783 18 10 64. Mushobora kandi kunyuza ubutumwa bwanyu kuri paji yacu ya Facebook. Kuyigeraho no kwandika ijambo Urunana. Tubibutse ko tubagezaho ikiganiro gikubiyemo ibice by'Urunana mwumvise mu cyumweru. Icyo kiganiro tukibagezaho ku cyumweru saa moya n'igice za mu gitondo kuri Radio 10. Dusubikiye ikiganiro Urunana cy'uyu munsi naho ubutaha. Urunana.